Reka nkwifuriza amahoro dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mudukurikira aka kanya. Tuje kubagezaho ingaruka mbi ziterwa no kuryama igihe kirekire. Kuryama ni ikintu cy'ingenzi kandi kiruhura umubiri. Gusa ni byiza cyane ko turyama amasaha akwiriye yarangira tukabyuka. Iyo uryama neza uko bikwiye rero bigufasha kwirinda zimwe mu ndwara zikomeye zakwataka cyangwa zafata umubiri wawe kandi birafasha. Gusa nkuko babivuga mu mvugo za gihanga, ikintu cyose iyo kirengeje urugero kiba kibi. Gusa iyo uryama ku gihe kandi ku rugero rukwiye, bikurinda indwara zimwe na zimwe birimo kugira umubyibuho ukabije, diyabete, indwara z'umutima, hamwe no gupfa urupfu rutunguranye. Gusa kurenza urugero rero nabyo ni ikibazo gikomeye, akaba ari byo tuje kugaruka muri iyi nkuru. Zimwe mu ngaruka rero zishobora kukubaho waryamye igihe kirenze igisanzwe harimo kugira umubyibuho ukabije. Hari isano ya hafi kandi ikomeye cyane hagati yo kuryama igihe kinini n'umubyibuho ukabije. Mu gihe uryamye amasaha menshi, bituma igihe umara ukoresha umubiri wawe kigabanuka. Uko utawukoresha rero, niko ibiro byiyongera bitewe n'uko kalori zitwikwa ku rugero ruri hasi. Nanone kandi, kuryama igihe kirekire bitera uburibwe bw'umugongo. Niba ukora akazi kagusaba kwicara cyane, wagera mu rugo ugahita uryama, niko ibyago byawe byo kurwara umugongo byiyongera. Kumara igihe kinini uryamye rero ku buryo bumwe, kongera uburibwe bw'umugongo kuko imikaya n'amagufwa biba bibangamiwe cyane kubera guhora ahantu hamwe. Kuryama igihe kirekire kandi byongera ibyago byo kwibasirwa na diyabete. Kuryama igihe kinini bishobora guhindura uburyo umubiri wawe ukoreshagamo isukari, bikaba byakongera ubwinangire bw'umusemburo wa insulin, bityo isukari ikaba yaba nyinshi mu maraso. Kumara igihe kinini wicaye rero ntacyo ukora nko mu gihe uryamye ndetse n'umubyibuho ukabije, bikongerera ibyago byo kuba warwara diyabete, ku buryo kuryama igihe kinini nabyo nyine bigushyira mu byago byo guhura n'iki cyorezo. Kuryama igihe kirekire kandi bishobora gutera ibibazo by'umutima. Uko uryama igihe kirekire niko umutima wawe ubigenderamo, uba uri kugenda wongera ibyago byo kwibasirwa n'indwara z'umutima. Kuryama igihe gitoya bifite ingaruka, ariko nanone kuryama igihe kirekire mu buriri bifite ingaruka nyinshi byo kuba byagutera ibyago byo kuba wakwibasirwa n'indwara z'umutima. Kuryama igihe kirekire kandi bitera imikorere mibi ku bwonko. Kuryama igihe kirekire bishobora guhindura ubushobozi bw'ubwonko kuko bituma busaza vuba. Iyo usinzira amasaha menshi cyane, bishobora guhindura amasaha yo mu mutwe. Ubu ni uburyo ubwonko bubasha gutandukanya umunsi n'ijoro cyangwa se kuryama no kubyuka. Bikaba byatera imihindagurikire mibi ku miterere n'imikorere y'ubwonko, hamwe n'ubushobozi bwo kwibuka bugatangira kugabanuka bitewe no kuryama amasaha arenze urugero. Kuryama igihe kirekire kandi byongera kuribwa umutwe. Ibi bishobora kuba byarakubayeho niba nawe ujya uryama igihe kirekire ukumva uri kuribwa umutwe. Biba byatewe n'imihindagurikire mu guhererekanya amakuru ku bwonko, cyane cyane serotonine igihe usinziriye. Kuribwa umutwe rero bishobora guterwa kandi n'isukari yagabanutse, cyane cyane umwuma wo mu mubiri uterwa no kumara igihe kinini uryamye. Kuryama igihe kirekire kandi bishobora gutera kwigunga gukabije. Nubwo kimwe mu bimenyetso byo kwigunga bikabije ari imihindagurikire y'uburyo usinziramo, byagaragaye ko iyo uryamye igihe kirekire bigira icyo bihindura kuri mood yawe, bikaba byagutera depression. Kuryama cyane rero bihindura ihererekanyamakuru ku bwonko, aho imisemburo ya dopamine na serotonin igabanuka cyane, bikaba byatuma wumva ubabaye cyane, akanyamuneza kakagabanuka. Kuryama igihe kiringaniye rero nibyo by'ingenzi byagufasha. Ikintu cyagufasha cyane mu gusinzira neza rero harimo kugerageza kuryamira no kubyukira amasaha adahinduka, kuryama ahantu hasa neza hadasakuza kandi hari urumuri ruke cyangwa se rimwe na rimwe hajimije, harimo kwirinda kureba televiziyo cyangwa mudasobwa no gukoresha telefone ugiye kuryama, harimo kwirinda kunywa ikawa, inzoga se muyo wenda kuryama kuko bishobora gutuma usinzira nabi. Nanone kandi ushobora gushaka ibintu byo gukora ukibyuka bidahinduka, ukagira gahunda imwe ku buryo bizakurinda gutinda cyane mu buriri, harimo nko kujya gusenga, kubyuka ugakaraba se, kubyuka ugakora siporo, hamwe n'ibindi bishobora gutuma udatinda mu buriri, bigeraho no mu bwonko bikajyamo ku buryo byakurinda kuryama igihe kirenze igisanzwe, cyane ko kuryama amasaha arenze urugero nabyo bifite ingaruka nyinshi nk'uko twabirebaga. Tubifurije rero kugira ubuzima bwiza munaryama amasaha yagenwe, cyane ko mu buriri nta wundi musaruro ubamo. Niba utarakora subscribe kandi kuri buto y'umutuku byanditseho, kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Iyi ni inkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.